Mbere nabanza ngashima ko twaraje muri iyi competition, nashimira Ministeri ya Siporo yaduhaye inkunga kugira ngo ekipe y'igihugu ibashe kuza muri irushanwa. Irushanwa byari bikenewe cyane ko tuzamo, twe tumaze igihe kinini cyane tutitabira amarushanwa akomeye ku mpande zitandukanye. Ariko uyu munsi kuba twaritabiriye, nashima cyane guverinoma yaduhaye iyo nkunga. Aka kanya iri rushanwa riduhaye isomo ko bishoboka, ni irushanwa ryari ryiza ku ruhande rwacu, ni irushanwa ryatumaga twiga. Ngira ngo mwabonye ko twakinnye n'amakipe atandukanye, by experience hari abo tunganya, hari abo turusha, hari n'abaturusha. Mu by'ukuri ni competition itwigishije ikintu kinini, inatweretse niveau turiho, inatweretse ko dufite urugendo rurerure ariko byoroshye ko rwagerwaho tukagera ku ntego zo kuba ku gasongero nk'uko abandi bakariho tubona za Kenya, za Cameroon na za Egypt. Ngira ngo mwabibonye nubwo dukinye na Cameroon umukino wa gatatu, resulta nubwo zitagenze neza ariko wabonaga nta kintu kinini cyane baturusha, uretse ka experience niko navuga. N'abakinnyi basa nk'abagaragaje umunaniro ku munota wa nyuma, ariko twe tubyita kurekura, barekuye bitari ngombwa, niko nabibonye. Ariko ndatekereza ko dusubiyemo match atari kuriya twaza tumeze, twaza ekipe yari cyahindutse. Icya mbere nuko dufite abakinnyi bafite ubushake, kandi iyo hari ubushake n'ubushobozi buraboneka. Mu by'ukuri irushanwa ridusigiye ikintu kinini, kandi navuga ko tudasoreje no ku mwanya mubi. Umwanya wa kane ntabwo ari umwanya mubi muri Afurika, ngira ngo hari n'abandi bawifuje benshi ariko ntibawubonye. Uyu munsi ni uwacu, icyo dukwiye gukora gikomeye cyane ni ukusigasira, tugashaka ko tuvaho tujya imbere tutagiye inyuma. Nuko numva nabisobanura. Urakoze cyane, ni byinshi byo gusaba kubera ko urebye mu Rwanda volleyball ni umwe mu mikino ihari ifitemo impano nyinshi zishoboka ko wakora zigahesha ishema igihugu cyacu, zigatwara imidari, zigatwara ibikombe, zikagira ubudahangarwa ku rwego rwa Afurika no ku rwego rw'isi. Kugeza ubu turacyabura ibintu byinshi. Icya mbere mvuga gikenewe cyane ni infrastructure zigezweho, ibibuga, kuko nkeka ko niba tubona Egypt defender imipira kuriya biterwa naho bitoreza, biterwa n'uko birekura. Ariko twe turacyafite n'ibibuga bya sima, naho umuntu kubuja atekereza gukoboka kuruta gutekereza gukina umupira. So ibibuga ni ikintu gikenewe cyane ko leta yabidufashamo bigahabwa imbaraga bikubakwa, tukabona na access ku bibuga mu bice dufite byibura volleyball kayibonaho access, haba mu myitozo, haba no mu makompetisiyo atandukanye ari mu gihugu imbere. Ikindi nasaba gikenewe cyane ni ikijyanye no kwitabira amakompetisiyo atandukanye, kubera ko nko mu mwaka umwe cyangwa ibiri ushobora gusanga twitabira rimwe mu myaka ibiri, kandi mu by'ukuri gukina competition nyinshi ni kugenda ubona experience, ni kugenda ubona abakurusha n'abazagufasha kugira nawe ubagereho. Ibyo ni ibintu by'ingenzi dukeneye, kwitabira competition, kubona infrastructure zihagije, ubundi volleyball mukayibona hejuru, cyane ko ari umukino ukunzwe n'abanyarwanda, ari n'umukino uhera mu bigo by'ishuri. Kugeza uyu munsi politike twe twifuza nka federation ni uko buri shuri rigomba kuba rifite ekipe. Icyo gihe bizadufasha byibura kubona abakinnyi benshi bakompeta hagati yabo, ku buryo n'utoza avuga ati uyu byanze uyu byakunda. So ni ibyo ngibyo urebye, kandi ndizera ko na leta yacu izabikora kuko ikunze siporo, kandi n'imwe muri leta zishyigikira siporo imbone nkubone ku mugaragaro ujyanyije n'ibindi bihugu tuzi muri Afurika.